Yes, tugiye kuganira rero turebe se ni hehe ushaka gukora uwo mwashakanye umugabo wawe mu gihe cyo kumutegura kugira ngo igikorwa cyo gutera akabariro cyangwa se cy'imibonano mpuzabitsina kigende neza. Hambere rero ukwiriye kumukora ni ku ijosi, ushaka kuhamusoma cyangwa se ukahamukora. Ijosi ni ahantu hari sensitive cyane, ni ahantu haryoherwa cyane, ubwo rero uzahagerageze. Hanyuma dukomeza, niba ukunda ibiganiro nk'ibi ngibi kanda subscribe ntibikagucike. Ahantu ha kabiri heza nanone humva uburyohe cyane ni amatwi. Ku matwi ushobora kuhamukora n'intoki, ushobora kuhasoma bitewe nyine n'icyo wumva uri comfortable nacyo, kandi n'ibyo ubona nawe bimugwa neza, naho uzahagerageze. Hagatatu ni ku matako, ahagana hari amatako agenda akoraniraho, niho hantu handi hagira uburyohe bwinshi. Urahabona ku ifoto ahariho kugira ngo nyine bitakuyobera. Hanyuma aha kane ni ku birenge. Ibirenge abantu benshi murabizi ahita yumva afitemo ubukirigitwa. Buriya bukirigitwa rero iyo uri kuhakora atari ugukirigitana muri gahunda yo gutegurana kugira ngo kiriya gikorwa cy'umushyigikirano, kiriya gikorwa cyanyu nk'abashakanye kigende neza, haramuryohera cyane. Ha gatanu heza naho haryoha cyane, hamubera ibintu bikomeye. N'aha ngaha ni kuma, aho ngaho naho haramuryohera cyane. Gusa mu gihe uhakora ni ukwigengesera, ukagenda gakeya gake gake nyine, ntushyiremo imbaraga kubera yuko nabyo uhakoze nabi hashobora gutera ibindi bibazo. Hanyuma aha gatandatu ni igice kiri hagati ya sekiseye ugana kuri anisi. Murabibona ku ifoto uko hameze, hariya hantu naho hari sensitive, bivugwa yuko nyine ari G-spot y'abagabo. G-spot tuzayivugaho nayo ukwayo, ariko ni igice kiryoha cyane ku bagabo. Hanyuma aha karindwi ni ku kibuno, naho ni heza cyane gake gake bitewe n'uko nyine ubona biri kumumerera, ubundi ukareba niba hamukorera cyangwa se hatamukorera ukimuka. Aha munani ni imoko, imoko z'amabere yabo nabo nyine nk'uko iz'abagore ziri sensitive, ni kimwe n'iz'abagabo nabo zijya ziba sensitive bitewe n'umugabo wawe uko ameze. Ibi byose ndi kubabwira ntabwo ari ihame, ntabwo ari itegeko ko bya prayinga ku bagabo bose bigomba gukora, ariko abenshi birakora. Ubwo rero icyo ukora ni uko ubireba ku wawe niba bikora ukabikora, bya bidakora ukagerageza ibindi. Ahantu ha cyenda ushaka kumukora hakamumerera neza cyane ni mu mutwe. Mu mutwe ugenda urabyumva nawe, uzabyumve nawe, uri nko koga mu mutwe bisanzwe uba wumva nyine bimeze neza. Nawe iyo uhamukoze biri gento, biri romantic, ibintu biba bimeze neza. Hanyuma igice cya cumi ni aha ngaha, murabona kuri ino foto ni ku ruteranyirizo rwa sekiseye. Hariya ubona hameze nk'umutsi munini usa naho uhuje sekiseye yose, naho haryoha cyane cyane cyane. Hanyuma akanyongezo, nari nateguye ibice icumi ariko reka nongereho aka cumi na igice cya cumi na rimwe nacyo cyiza cyane kibaryohera, ni ku mutwe wa sekiseye. Ubwo rero aho hantu uzarebe ugende we explore, urebe ahamukorera mubiganire, ubundi umenye ngo ibingibi birakora, ibingibi ntibikora, reka ngerageze ibindi. Agataho kanda subscribe niba ukunda ibiganiro nk'ibingibi, kari ubwa mbere ugize kuri no YouTube channel, kandi ukande like niba wakunze no video. Hanyuma utwandikiye no muri comment niba uri umugabo, utubwire ni ikihe gice ubona kiryoha cyane kimera neza igihe bahakoze aho hantu, ni muri comment. Ubundi dusubire muri ino video iyi ngiyi muri kubona aha ngaha yo kuvuga posteri zitandukanye zishobora gutuma abagore bageza ibyishimo byabo ku ndunduro. Bye bye, see you.